Ibyo koko uyu ni umwanya udasanzwe tugiye gufata tukubwira ku mugabo ukomeje kuvugwaho gushyira igihugu cye mu kaga ndetse no mu bibazo bikomeye cyane. Abaturage b'igihugu cya Ukraine bakomeje kwinubira ibikorwa na Perezida Volodymyr Zelensky, perezida w'igihugu rero cya Ukraine. Bivugwa yuko rero uyu mugabo byanze bikunze akomeje kugenda agaragaza kugambanira igihugu cye ku buryo bukomeye cyane. Perezida Volodymyr Zelensky wabanje kuba umukomedi ndetse akaba ari umuporotesiye w'umunya Ukraine nk'uko bikomeje kugenda bigaragara ndetse ku mateka yagiye aranga uyu mugabo. Volodymyr Zelensky wavutse mu kwezi kwa mbere ku itariki 25 1978. Ubu ni umugabo ufite imyaka 44, akaba afite uburebure buhagaze metero imwe n'ibice 7. Umugore we bakaba bamwita Olena Zelensky. Akaba ari umugore yashatse mu mwaka 2003. Abana ba Zelensky Volodymyr habamo uwo bita Oleksandra Zelensky ndetse na Karyoro Zelensky bakaba ari bo bana be. Akaba ari umwana wa Rima Zelenska ndetse na Oleksandra Zelensky. Akaba rero ari umugabo ukomeje kugenda avugwaho bimwe bikomeye cyane ndetse Perezida Volodymyr Zelensky ukomeje gushyira ibibazo ku gihugu cya Ukraine nk'uko bikomeje kugenda bivugwa n'aba baturage b'igihugu cya Ukraine batishimiye iby'uyu mugabo. Tugiye kukubwira amwe mu makuru akomeye cyane ndetse arimo araranga Perezida Volodymyr Zelensky kugeza uyu munsi ku rugamba rudasanzwe ku kibuga cy'imirwanaho Perezida Vladimir Putin akomeje kugenda amugabaho ibitero bidasanzwe. Aya ni amakuru akomeye cyane ndetse tugiye kujya tukugezaho. Usaba gukanda subscribe ni kuri iyo buto y'umutuku, biba byiza iyo ukozeho ukazajya kuko notification cyangwa se bimenyesha byacu bikomeza kugenda bikugereraho igihe ikaze ku kibuga cy'imirwanaho tuba tugiye kugenda turambura neza tukagenda tukumenyesha buri kimwe cyose ndetse n'igituma Perezida Volodymyr Zelensky kugeza uyu munsi arimo aritwa umugambanyi ukomeye cyane w'igihugu cya Ukraine. Nkuko nakomeje kugenda mbibabwira, Perezida Volodymyr Zelensky ni umuperezida ndetse akaba yarabaye umwakiteri w'umukomediye mu gihugu cya Ukraine ndetse akaba ari umunya Ukraine wujuje ibyangombwa. Uyu mugabo nakomeje kugenda mubabwira inshuro eshanu ku zindi nkuko nakomeje kugenda mbigarukaho. Kugeza uyu munsi ikirimo kiratuma Perezida Volodymyr Zelensky yitwa umugambanyi ukomeye cyane w'igihugu cya Ukraine nta kindi. Nuko mugenzi we Perezida Vladimir Putin akomeje kuba yamubwira ko bashobora kuba bajya mu biganiro bakaganira ku buryo bukomeye cyane ndetse bakareba ku cyo bakora kugira ngo intambara iri mu gihugu cya Ukraine ibashe kuba yahoshwa, bikagaragaza neza yuko Perezida Vladimir Zelensky atabasha kuba yabyumva habe na gatoya. Imwe mu ntambara ikomeye cyane ndetse ikomeje kugenda ivuza ubuhuha mu gihugu cya Ukraine ku baturage b'iki gihugu bakomeje gukwira imishwaro banashinza Perezida Volodymyr Zelensky kuba intandaro ya byose. Ni urugamba rukomeje gufata indi ntera ndetse ni urugamba rukomeje kugenda rwicumacuma mu gihe mugenzi we Vladimir Putin perezida w'igihugu cy'Urusiya akomeje kugenda agaragaza imbaraga zidasanzwe ku rugamba ndetse Perezida Vladimir Putin ku bitwaro bidasanzwe karundura karabutaka ku kibuga cy'imirwano bikaba byakomeje kugenda imanuka. Ibi bikaba byarateye Antonio Guterres nk'uko mwaje kugenda mubibona yaje kumanuka kugira ngo abashe kureba se ku kibuga cy'imirwano Vladimir Putin akomeje kugenda agaragaza intwaro zidasanzwe harimo haravugwa iki. Perezida Vladimir Putin rero n'ingabo z'igihugu cy'Urusiya bakomeje kugenda bagaragaza neza ko bagomba kuba barwana kandi bakatana insinzi nk'uko ariyo yabamanuye hariya. Ibi bikagaragaza neza ko Perezida Volodymyr Zelensky nawe agomba kuba yahagarara agafunga bwuma ndetse bukwasi kugira ngo abashe kugenda yigarura buri kimwe icyo ari cyo cyose ndetse icyaje gutwarwa n'igihugu cy'Uburusiya. Wakibaza ute se Vladimir Putin we n'uwaryari cyangwa se asobanuye iki kugeza uyu munsi? N'umwana wavutse ku itariki cyangwa se n'umugabo wavutse ku itariki 7 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'igihumbi kimwe na 1952. Nawareka kuvuga yuko ari muri legend kuri politike ndetse akaba ari umuporotishiye ndetse ukomeye cyane ku gihugu cy'Uburusiya n'abaturage bacyo, aho bigaragara ko uyu nguyu yakomeje kugenda aba perezida w'igihugu cy'Uburusiya ku buryo bukomeye nk'uko bikomeje kugenda bigaragaza Vladimir Putin ukomeje kugaragaza imbaraga zikomeye cyane ndetse n'abaturage b'igihugu cy'Uburusiya bakaba bakomeje kugenda babimukundira. Ni umugabo rwose ufite umugore bita Soviet ndetse akaba ari umugore ukomeje kugenda ugaragaza neza ko akunze Perezida Vladimir Putin bakaba bamwita
leta Maria Ivanovna Putin nkuko byaje kugenda bigaragara mu bitangazamakuru mpuzamahanga. Uyu niwe mugabo rero uhanganye ndetse na President Vladimir Zelensky kugeza uyu munsi ibintu bikomeje kugenda bigaragaza neza ko President Vladimir Putin akomeje kugenda agarura icyayahoze ari leta y'Abasoviet Union kugeza uyu munsi ikaba yarabaye Uburusiya, bigaragaza neza ko ashaka kugarura icyo kizere. Bimwe binavugwa yuko ko President Vladimir Putin na kino gitero cyaje kuba cyashoka mu gihugu cya Ukraine gishingiye ku kuba rero yaraje kuba yakimika ndetse no kuba yagaragaza ikitwa ikamba ry'Abasoviet Union mu gihe ashaka kurimbura ikitwa abanazi ku gihugu cya Ukraine. Ibi bikaba biri mu bintu byatumye rero President Vladimir Putin afata umwanzuro ukomeye cyane ndetse wo kohereza ingabo zidasanzwe, bigaragariye mu gihe President Volodymyr Zelensky ndetse n'abaturage bari bari mu gace ka Luhansk na Donetsk bari barigumuye ku gihugu cya Ukraine bari barimo barakorerwa iyicarubozo n'ubuyobozi bwa President Vladimir Zelensky, nk'uko byaje kugenda bigaragaza neza ko icyatumye President Vladimir Putin afata uno mwanzuro ndetse kiri muri ibyo ngibyo ndetse bikaba biri mu bintu byaje kuba byamumanura ku Moscow yerekera i Kiev kuba yahangana na President Vladimir Zelensky. Biri mu byinshi rero bigiye bikubiye mu nkuru ikomeye cyane ndetse n'ibisasu bidasanzwe byaje gutuma rero Vladimir Zelensky bamuvugaho. Ni kubwo ibitero bikomeye cyane byaje kugabwa n'ingabo z'igihugu cy'Uburusiya, ni ibitero bikomeye cyane ndetse n'ibitero bidasanzwe byerekana ko President Vladimir Putin agiye kuba yakora agashya muri aka kanya ndetse nk'uko byaje kugenda bigaragara yuko isi ishobora kuba irimo irajya mu kaga gakomeye cyane. Ari nayo mpamvu rero President Vladimir Zelensky akomeje kugenda yitwa umugambanyi ukomeye cyane ndetse urimo uragambanira abaturage be. Ibi byose tukomeje kugenda tubibakurikiranira. Iyi ni inkuru dukesha ikinyamakuru cya TASS Russia Agency News nk'uko gikomeje kugenda kibyandika ko Vladimir Putin mu mujinya mwinshi yamaze kohereza intwaro zidasanzwe ku kibuga cy'imirwano kugira ngo zijye kubasha kugira icyo zakora. Ni nyuma y'uko uyu mugabo mu minsi ishize yose twagiye tubabwira ko arimo aragenda yohereza intwaro zidasanzwe ndetse akaba yamaze kongera ibindi bisasu bikomeye cyane kujya bijye gufasha ingabo z'igihugu cya Ukraine. Ni mu gihe kandi rero afite gahunda ikomeye cyane yo kugenda zitwigarura ndetse nk'uko byaje kugenda bigaragara nk'uko byakomeje kugenda bimubwira yuko agomba kuba yareba kure, byanze bikunze yamubwiye yuko iko yareba kose agomba kuba yatera umugongo ikitwa uburengerazuba akabasha kuba yaganira na President Vladimir Putin kugira ngo Putin ahagarike ino ntambara. Birasaba Vladimir Zelensky kuba yareka gukomeza gukorana n'inkozi z'ibibi zo mu burengerazuba bw'isi kuko ikigaragara nuko igihugu cya Ukraine agace gasigaye nk'uko yagiye akerekana n'agace k'umurwa mukuru Kiev. Ikaze ku makuru ndetse tuba tugiye tugutegurira umutekano politique na diplomasi nk'uko twakwemereka amakuru tugomba kugira tuyagukurikiranira. Na makuru akomeje kugenda avugwa hanze ndetse cyangwa se ku mugabane w'i Burayi akaba ariyo twakwemereye ko tugiye kugenda tugukurikiranira inshuro eshanu ku zindi. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe ni kuri iyo buto y'umutuku, biba byiza cyane iyo ukozeho ukazajya kuko notification cyangwa se amenyesho byacu bikomeza kugenda bikugeraho igihe. Reka tuguhe ikaze ku kibuga cy'imirwano tugiye kurebera hamwe amagambo yagiye avugwa ndetse ese President Vladimir Zelensky kugeza uyu munsi we yaba yabyakiriye ate. Perezida w'igihugu cya Ukraine Volodymyr Zelensky wakomeje kugenda ahabwa impanuro zikomeye cyane na General Dmitry Peskov. Ni umujenerali ukomeye cyane ndetse uzi iby'urugamba ku buryo budasanzwe. Ibi byaje kugenda bigaragaza neza ko ikigaragara cyo bamwe mu basirikare b'igihugu cya Ukraine kuba batangiye kwegura ku rugamba bavuga yuko Perezida Volodymyr Zelensky atabasha kureba ingabo zabo zikomeje kugenda zigwa mu rugamba. Ari byo biri bubateza ikibazo gikomeye cyane. Perezida Dmitry Peskov ndetse akaba ari minisitiri w'ingabo z'igihugu ndetse cy'Uburusiya.